Ikaze nanone kuri mwebwe mukomeje kubana natwe reka mabwire ko mu gihe umubano w'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi utifashe neza hari ibyo u Burundi busaba u Rwanda kugira ngo umubano wongere usubire kumera neza nk'uko byahoze mbere gato yuko imipaka yongera gufungwa ariko kandi n'icyo u Rwanda rusaba u Burundi haribazwa rero mu bagerageje gushaka ubukwe butegetsi bwa Petro Nkurunziza muri na 15 ariko ntibyakunda ni nabo u Burundi bukeneye kugeza uyu munsi wa none gusa u Rwanda rwo rukeneye abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi kuko ari impapuro zigera ku 144 zatanzwe n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda kugira ngo abo bantu bafatwe baburanishwe mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se babe bakoherezwa mu gihugu cy'u Rwanda abo rero ni icyifuzo cy'u Rwanda u Burundi nabwo bufite icyifuzo cy'uko abo bantu bashatse guhirika ubutegetsi bwa Petro Nkurunziza ariko ntibyakunda bamwe barahunga bongera mu Rwanda abandi bongera mu bindi bihugu bitandukanye uwo ari ku isonga ni General Godfrey Niyombare haribazwa ese yaba ari muye mibare mu gihe uko byagenda kose umubano w'u Rwanda n'u Burundi ugomba kuzongera gusubukurwa bizaca muzinzira mu biganiro bya politike icyifuzo cy'u Burundi kizubahirizwa bizagenda bite hanyuma imyaka 5 irirenze wari umusirikare mukuru mu ngabo z'u Burundi w'ipeti rya Major General Godfrey Niyombare amenyekanye cyane kumenyekana kwe kwatewe no kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Petro Nkurunziza mu 15 umugambi waje gupfuba ndetse no kuburizwamo bikarangira abawuteguye bahunze igihugu abandi barafatwa bashyirwa mu magereza ubu uwari wese yakwibaza aho umusirikare yaherereye cyane ko ari we wari ku ruhembe rwo guhirika ubutegetsi nubwo bitamuhiriye hari amakuru menshi yagiye avugwa ko yaba yarahungiye mu gihugu cy'u Rwanda ese ni ukuri na wabimenya kugeza amagingo yangakiretse inzego zibishinzwe ziramutse zibitangaje hanyuma icyo gihe mbere y'iryo military coup mu Burundi hari hashize amezi make hari umwuka utameze neza hagati inzego ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bishingiye ku kutumva kimwe icyemezo cya Petro Nkurunziza cyo kwiyongeza manda ya gatatu abari ku ruhande rwa Petro Nkurunziza bamushyigikiraga bemeza ko ari mukuri abandi barabyamaganaga bavuga ko bihabanye n'ibikubiye masezerano ya Arusha ndetse n'itegeko nshinga ry'igihugu cy'u Burundi ubwo kutumva ndetse no kutavuga ibintu kimwe byateje imvururu zaguyemo abaturage batari bake abandi bahunga igihugu batari babishyigikiye rero ko Nkurunziza iyongeza indi manda General Godfrey Niyombare yarabarimo ageraho yandikira umukuru w'igihugu amugira inama yo kutabikora akora ibyo icyo gihe Niyombare yarayoboye urwego rw'iperereza ry'igihugu ibintu byabaye intandaro yo kutumvikana Sebuja bituma amakuru kuri uwo mwanya maze amakuru kuri uwo mwanya maze ibintu birushaho gukomera kugeza atangajwe ko yamuhiritse ku butegetsi ariko ntibyamukundira kuko umugambi waburijwemo burya koko hazima uwatse kuko byari ibintu bitumvikana ko abo bayobozi bombi batumvikana hakurikije uburyo byaba babaye inshuti bari nyeshyamba ubwo barwanyaga ubutegetsi bwa Major Pierre Buyoya kugeza habaye amasezerano yitiriwe Arusha yo gusaranganya ubutegetsi muri uko gusaranganya ubutegetsi uwo Nkurunziza yagirwaga umukuru w'igihugu cy'u Burundi Niyombare yagiriwe rero icyizere gikomeye cyane agenda ahabwa inshingano zikomeye harimo kuba yarabaye umugaba mukuru w'ingabo ahagararira u Burundi muri Kenya nka ambasaderi ndetse nayobora urwego rw'iperereza Major General Godfrey Niyombare amaze kumwambura inshingano n'umukuru w'igihugu hashize amezi make nibwo rero yahenze Nkurunziza yitabira inama y'abakuru b'igihugu yabereye muri Tanzania maze kumvikana makuru ko mu Burundi habaye ihirima ry'ubutegetsi ibintu byahindutse bidatinze kuko uwo mugambi waburijwemo urapfa utekereza kwandika rero iyi nkuru ati mu byukuri twibajije byinshi cyane kimwe n'abandi benshi cyane babyibaza aho umusirikare ukomeye w'u Burundi aherereye ibyo arimo ibyo arambarayemo icyo ategura imibare arimo ndetse n'ibindi bibazo nk'ibyo nk'umusirikare ati nyine ukoresha imvugo za gisirikare bikaba bitapfa koroha gusubiza ibyo bibazo abenshi bamwibazaho usibye gukekeranya nabyo bidafite isoko nzima y'amakuru y'imvaho afatika nabwo byoroshye kumenya uko umugambi wateguwe ndetse n'abawushyigikiye kuko ari amabanga ya Niyombare n'abagenzi be bari bafatanyije gusa ikizwi neza n'impamvu yavuzwe haruguru nuko habaye kutavuga rumwe bitewe n'ikiswe manda ya gatatu ya Nkurunziza yo kongera kuyobora Burundi amakuru adafitiwe gihamya akavuga ko uwo mugambi waburijwemo wari ushyigikiwe n'u Rwanda gusa rwarabihakanye kwivuye inyuma ruvuga ko nta ruhuriye nabyo ko ari ibihimbano kurundi ruhande andi makuru nayo adafitiwe gihamya akavuga ko Uganda ngo yabaragize uruhare mu kurizamo uwo mugambi wa military coup bamwe ngo bagahera kuri ayo makuru bavuga ko ibyo uwo mugambi wa Niyombare
wogereka ubutegetsi bwa Nkurunziza ari byo ntandaro y'umwuka mubi wagaragaye nyuma gato hagati y'u Rwanda n'u Burundi no hagati y'u Rwanda na Uganda. Ibi bintu birakomeye kandi biragoye kubihamya kuko nta bimenyetso bihari cyangwa se bigaragara bibyemeza usibye gukekeranya. Ibyakurikiye rero umugambi w'uri ku butegetsi nyuma gato ya kudeta ipfubye, Perezida Nkurunziza yiraye mu bayikoze aberekeza mu buroko kugeza n'uyu munsi wa none. Ababashije gucika barimo niyo mbare bikavugwa ko bahungiye mu bihugu bituranye by'umwihariko u Burundi ngo bwakomeje kurega u Rwanda ko rucumbikiye abifuza guhungabanya umutekano wabwo. Ibirego u Rwanda rwahakanye ruvuga ko ahubwo ko u Burundi ari bwo bucumbikira abifuza guhungabanya umutekano warwo, habaye kuregana guhakana ibihugu byombi kandi byitana ba mwana kubirebana n'umutekano wa buri kimwe. General Niyombare mu gihugu byombi byakomezaga guterana amagambo ariwe bipfa we mu bwihisho bwe yemezaga ko ari imbere mu gihugu hamwe n'abasirikare be bafite umugambi wo kurwanya ndetse no gukura ubutegetsi bwa Nkurunziza. Kuvuga ko rero ari imbere mu gihugu bikaba byarashobokaga nk'uko bitashobokaga kuko yakoreshaga iyo mvugo mu buryo bujijisha bwa gisirikare nk'uko imitwe myinshi cyane gisirikare ikoresha bene iyo mvugo. Kuvugaho uyu mujenerali aherereye biragoye kubyemeza keretse ukorana nawe mu mutwe w'ingabo na politike ye. Ikidashidikanywa nuko akiriho atapfuye kuko yumvikanye ku maradiyo mpuzamahanga avuga ko yashinze umutwe wa politike n'igisirikare witwa Forebu yabereye umuyobozi ndetse bamwungirije bagizwe ahanini n'abasirikare bandi batorokanye nk'umugaba mukuru w'ingabo Colonel Jire Niho Kubwayo. Nubwo rero ariko General Niyombare yemeza ko umutwe wa Forebu uba mu Burundi, birashoboka ko ahubwo waba uhafite abayoboke, ariko amakuru menshi avugwa na leta y'u Burundi n'umuryango mpuzamahanga yemeza ko Forebu ifite ibirindiro muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'amajyepfo cyane mu misozi miremire ya Uvira yunamiye ikibaya cya Rusizi n'igihugu cy'u Burundi. Ibya Forebu ni ugutegura cyangwa se igamije ntibirasobanuka neza kuko kuva uwo mutwe washingwa ari gake wagiye utangaza ibikorwa byawo, hamwe wakwibaza niba ukora cyangwa udakora waba waracitse intege cyangwa se zikiri zose kuba utigamba cyangwa se ngo wivuge ibigwi nko mu bitero byagiye bigabwa mu Burundi n'ibindi byagaragazaga ukubaho kwawo. Mu minsi ishize byatangajwe igisirikare cy'u Burundi cyambutse umupaka kijya muri Repubulika Demokarasi ya Kongo guhiga mukware no kurwanya umutwe wa Forebu na Red Tabara no gusenya irindiro byayo. Igisirikare cy'u Burundi ariko cyakanye ayo makuru. Hanyuma General Niyombare na Forebu bahagaze bate mu matora yagombaga gutegurwa icyo gihe nk'uko ikimakuru Bwiza cyagiye kibigarukaho? Ati ni ngombwa kwibaza iki kibazo, ati nubwo kitapfa kubonerwa igisubizo mu gihe nta kiganiro cyihariye Bwiza yagiranye n'uwo mutwe. Ati amakimbirane atangiye muri 15 intandaro y'amatora y'umukuru w'igihugu, ibintu bitabuje Petero Nkurunziza gukomeza kuyobora ndetse no kurangiza manda abatavugaho rumwe. Mu gihe rero manda irangiye Niyombare n'umutwe we ngo yaba azitabira gufatanya se no gushyigikira abo bahuje ingengabitekerezo ya politike bityo batsinda akazataha mu gihugu cy'u Burundi. Ni oya, kuko ayo matora yarabaye ndetse yaje kujyaho na General Evariste Ndayishimiye w'ishyaka rya CNDD FDD. Bakomeje bagira ati se yaba se azakomeza urugamba rwo kurwanya uzasimbura Nkurunziza bafatanyije. Ati ntandaro yose izamworohera mu gihe bigaragara ko impamvu barwaniraga isa naho itakiriho. Ati niwe muvuno yiteguye kugeza ku Barundi kugira ngo intego afite azayigireho. Yaba se azabishingukamo agataha mu mahoro agafatanya n'abandi Barundi kubaka igihugu? Ati mirwano yo yaba izamuhira se? Ati dore ko amahanga asigaye ayihagurukira ndetse no kuyamagana. Ati byibazwa byo ni byinshi kandi byasubizwa na nyirubwite. Ati tuzabashije kubona. Ati gusa nemera ko amateka mu gihe kizaza azatanga ibisubizo kubyo abantu benshi bibaza kuri General Godfrey Niyombare.